Reka ngo ikaze wowe ukurikirana ibiganiro byacu kuri Newsroom TV, nizere ko mumeze neza cyane kuri uyu munsi w'itariki 17 z'ukwezi kwa gatanu 2025. U Rwanda muri aka kanya rumaze kwakira abantu 360 baturutse mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abangaba bivuga ko bari barafashwe bugwate no mutwe iterabwoba wa FDLR urimo abasize bakoze genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Abanyarwanda rero biganjemo abagore n'abana bageze ku mupaka w'u Rwanda na DRC mu gitondo cyo kuri uyu wa 17 Gicurasi. Mbere yo kwakira aba bantu bakabajyana mu modoka, babanje gupimwa umuriro kugira ngo harebwe niba umuriro wabo umeze neza cyangwa se ubuzima bwabo bumeze neza cyane, ko muri kiriya gihugu haba higanjemo n'indwara utamenya zirimo nka Ebola ndetse n'izindi. Rero niyo mpamvu babanje kuba babapima indwara cyangwa se bakabapima bakareba ko umuriro wabo umeze neza. Rero bamwe barimo bafite imyaka mikeya cyane, urumva harimo bafite nk'imyaka 20 bavukiye muri kiriya gihugu. Rero basobanuye ko aho babaga FDLR yabahohoteraga ikabakoresha imirimo mibi, imirimo ivunanye. Nibava rero kuri uyu umupaka barajyanwa mu nkambi y'agateganyo ya Kijote iherereye mu karere ka Nyabihu mu ntara y'Uburengerazuba. Umuyobozi w'akarere ka Rubavu Murindwa Prosperi yatangaje ko aba banyarwanda basobanuriwe iterambere n'imibereho y'abagenzi babo baje basanga muri iki gihugu, nabo bagaragaza ko bishimiye gutaha. Bavuga ko baba bashaka gutaha rwose, kandi ko bashakaga gutaha erega ngo FDLR ikababuza, ikababwira yuko mu Rwanda nta mutekano uhari ndetse nta n'ikintu baba bagiye kuhakora, nibagenda bazabica. Rero nuko umuyobozi w'akarere yabisobanuye. Hanyuma hagati aho ngaho rero abangaba nubwo basobanuriwe byinshi, ariko urabona yuko bamwe bagifite ingingimira bavuga bati twebwe ntabwo turi abanyarwanda kuko twavukiye muri Kongo. Aba nabafite imyaka mikeya, ariko ureba ko abakuru bo bishimiye gutaha cyane, bishimiye kuba baza mu Rwanda. Rero uyu muyobozi w'akarere ka Rubavu yasobanuye ko aba banyarwanda bari bamaze imyaka myinshi cyane mu burasirazuba bwa Kongo, bafashe icyemezo cyo kwishyikiriza ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe impunzi kugira ngo bacyurwe mu gihugu cyabo ku bushake. Meya rero yatangaje ko kandi ko byagaragaye ko mu bana u Rwanda rwakiriye bashobora kuba harimo n'abafite ikibazo cy'imirire mibi. Abangaba bashobora kuba bafite ikibazo cy'imirire mibi, ubu u Rwanda rugiye kubitaho. Yagize ati hari abo tureba tukabona bafite ikibazo cy'imirire mibi, ati twabasuzumye, tujya kubazana twabasuzumye tureba niba badafite ikibazo cy'imirire mibi. Rero yamenyesheje abanyarwanda basanzwe mu Rwanda ko bakiriwe, bagomba kwakira abagenzi babo, kwifatanya nabo kubaka igihugu ndetse bitabire inteko z'abaturage, umugoroba w'umuryango, umuganda mu gihugu ndetse n'ubwisungane mu kwivuza, byose babijyemo n'ibibina. Yewe basaba ko kutabishisha ngo babavangure mu bandi, ndetse rwose babaha ikaze bajye muri ibyo byose. Muri rusange abanyarwanda rero abanyarwanda 2500 bari barafashwe bugwate na FDLR, nibo bashikirijwe HCR cyangwa se umuryango w'abibumbye ushinzwe impunzi, nibo bishyikirije kandi ku bushake. Rero nuko byifashe, nuko meya yabisobanuye, kuko ndaza kuba nkushyiriraho ijwi rya meya uryumve. Ariko yanasobanuye ko mu gihe aba banyarwanda bazaba bari mu nkambi y'agateganyo ya Kijote bazashakirwa ibyangombwa
hanasesengurwe amakuru yaho bakomoka mbere y'uko bagenda muri Kongo kugira ngo bazajye no guturayo, kuko byanga bikunda bafite aho bakomoka mu mirenge n'utugari baba bakomokamo nibimara kumenyekana nk'uko uyu meya Murindwa abivuga. Rero minisiteri ifite mu nshingano impunzi Minema izabaha inkunga izabafasha mu mibereho mu gihe bazaba bavuye mu nkambi, niko bisobanura. Avuga ati harimo amadolari 133 abarirwa kuri buri mwana n'amadolari 148 abarirwa ku muntu mukuru, harimo ndetse n'ibindi ibihumbi 40 by'amafaranga y'u Rwanda. Ayo niyo bazajyana kinjira noneho muri wa murenge uwo inzego zibanze ziba zateguye kugira ngo bawujyemo. Umuyobozi w'akarere rero ka Rubavu kandi yasobanuye ko abanyarwanda binjiye mu bandi nabo nabagenerwa bikorwa bagahunda za leta zitandukanye zirimo izo kubafasha mu gihe haba hafashwa abatishoboye no kwishyurirwa ubwisungane mu kwivuza. Urumva byose ni ibyo igihugu kigomba kubakorera kugira ngo babo bagira uruhare mu kubaka sosiyete nyarwanda. FDL rero ni umutwe urimo abasize bakoze jenoside, abo bari mu mutwe w'interahamwe zagiye muri Kongo ndetse muri ibihe bya jenoside zakoze jenoside rwose zica abatutsi benshi ndetse n'ingabo zatsinzwe zaho zari za exfar. Uretse kuba rero abanyarwanda baba muri DRC bakababuza gutaha, yanagize uruhare rukomeye mu bugizi bwa nabi bukorerwa abanyekongo hariya, cyane cyane abo mu bwoko bw'abatutsi, ndetse twabonye nabo mu bwoko bw'abanyamurenge bicwa nabo baricwa n'aba FDLR nubwo bafatanya n'izindi nyeshyamba. Rero nuko byifashe. Hanyuma ndaje nkusigiremo ijwi ry'umuyobozi w'akarere kugira ngo akubwire byinshi amakuru bitandukanye, ariko nanone munadufashe guha abanyarwanda ishusho nyayo ngari y'ibiri kubera ku mupaka. Murakoze, nishimiye kubana namwe muri uyu mwanya. Ni umunsi ufite umwihariko uko uyu munsi twakiriye abanyarwanda benshi bari bamaze imyaka myinshi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bitwa impunzi. Bagiye mu bihe bitandukanye ariko bafashe icyemezo cyo gutaha mu gihugu cyabo, aho uyu munsi twakiriye icyiciro cya mbere cy'abanyarwanda 360, ariko hakaba hasigaye abandi barenga ibihumbi 2 bari muri centre iri Goma icungwa na HCR n'ikigo cyo muri Kongo cyitwa CNR, bakaba nabo bari gutegurirwa gutaha mu rwababyaye. Aba rero ni abantu bamaze imyaka myinshi barafashweho ubugwate, baragizwe ingwate na FDLR n'indi mitwe yashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda, babaha amakuru atariyo, u Rwanda rutanga amakuru bo bakayatanga yandi avuguruza, ababwira ko mu Rwanda nta mahoro, nibarugeramo bazicwa, ibintu bitandukanye bigatuma abantu bakomeza gusiragira, bagakomeza kugenda mu mashyamba nk'uko mwabibonye. Abana, abagore, abagabo n'abantu mu by'ukuri batari babayeho neza, ariko ubu twishimiye kuba binjiye mu gihugu cyacu, tukaba twabakiriye, tukaba tugiye kubinjiza mu buzima busanzwe nk'ubw'abandi banyarwanda. N'abanyarwanda